Yesu ashimwe kandi bene data turi kumwe na muri iyi minsi y'uno munsi wa kane mbahaye ikaze mu izina rya Yesu kugira ngo dukomeze tuganire ku itorero rya Kristo. Ndi Jean Paul Nzaramba ADEPR Nyarugenge. Reka twongere dufatanye dusenge hanyuma twumve ubutumwa bwiza nanone Imana yaduhaye kuri uyu munsi. Imana turagushimiye mu izina rya Yesu, turagushimiye ko wanyuze bene data na bashiki bacu. Turimo turabana muri uyu mwanya wo kumva ijambo kandi bagafata n'umwanya wabo bakagira ngo bakurikire ijambo ryawe. Ubahe umugisha kandi nanjye ugiye kubaganiriza umpindura umugende wawe. Unkoreshe kandi ijambo ryawe riherekeje ibimenyetso n'ibitangaza rizura abantu kandi ritanga imbaraga rizana ubuzima bushya mu bantu bawe. Bana natwe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Amen. Munyemerere dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo 7 umurongo wa 16 tugeze kuri 20. Matayo 7 dore kuri 16 turageza kuri 17. Dusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. None turageza kuri 20 aravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Bene data, nk'uko twabibonye rero muri iyi minsi yose yindi itambutse, turimo turabona itorero nk'abantu Imana yahamagaye bakuwe mu bandi bashirwa ukwabo, hanyuma Imana yabicaje ahantu ho mu ijuru. Niko na Timoteyo yabyandikiye Timoteyo niko Pawulo yabyandikiye Efeso muri 2:6, aravuga ngo ituzurana nawe, itwicaranye nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Itorero ni abantu rero, itorero rya Kristo ni abantu batujwe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Si abantu nubwo bari ku isi, nubwo bari Kigali, ariko ni abantu batuye ukwabo rwose. Ni abantu bihariye, baratandukanye n'abantu b'isi. Icyo nashatse kugira ngo mwumve neza. Hanyuma none ni bene data, murumva ko aho itorero ryicaye haruta muri korari. Si abantu bicaye muri korari, kuko abantu bashobora kuba bicaye muri korari batarabamo itorero rya Yesu. Nashobora kuba biciye muri aya matorero yacu, amadini yose atandukanye twiberamo, muribereye muri ADEPR, ndibereye muri Ruhaya, n'undi yibereye muri iryo ryawe ryose waba urimo. Ariko ahantu Yesu yadushize aharuta muri ADEPR, yadushize aharuta muri iyo torero yawe, yadushize aharutaho. Kuba muri aya matorero si icyaha, si bibi, ariko yatwicaje aharutaho kugira ngo mwumve agaciro k'itorero. Itorero ni ikintu gikomeye, gitandukanye. Itorero rya Kristo ritandukanye n'itorero rigaragara. Imana ibahe umugisha. Hanyuma haruta muri paruwase yawe, haruta mu itorero yawe, niho yaba ari nziza. Yesu aguhe umugisha. Uyu munsi wa kane tugiye kwiga itorero rya Kristo basa n'abigishwa ba Yesu. Ni abantu Yesu yigishije. Imigendere yabo n'imivugire yabo n'imikorere yabo n'imyambarire yabo, iyo ubabona uba ubona basa n'abigishwa ba Yesu, n'abigishwa. Niyo mpamvu rero hariya twavuze icyo tuzabamenyeraho, ari nacyo Yesu yavuze. Icyo ni cyo cyubahisha Data, ni uko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Ayo magambo yavuze muri Yohana 15:8. Yaravuze ngo icyo ni cyo cyubahisha Data, ni uko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Bisobanuye ngo kuba abigishwa ba Yesu, kugira ngo ibyo babibone abantu ko turi abigishwa ba Yesu, bazabibonera ku mbuto. Yesu yerekanye rero igitandukanye itorero n'isi, ni ukwera imbuto zikwiriye abihariye. Icyo ni cyo kigaragaza abari mu itorero rya Yesu, ni uko bera imbuto. Icyo rero kandi kwera izo mbuto ni cyo kibatandukanya n'ab'isi. Mwumve, kuko nta muntu w'isi ushobora kugira imbuto nziza, ntibishoboka. Ntabwo yazikura heza, niyo yaba ari inyangamugayo hagira hagarukira. Hari ibyo atabona kuko atarabyarwa n'umwuka, kuko atarabyarwa n'umwuka, ataraba icyaremwe gishya. Hari aho agarukira, nubwo yaba ari inyangamugayo. Yego,
umuntu rero ashobora kuba mu itorero, ashobora kuba mu itorero rigaragara n'idini runaka, agakora akaba ari no mu mirimo itandukanye. Umuntu yaza muri za niba ture, umuntu yajya amateraniro atandukanye, umuntu yanaririmba, ahubwo kandi ibyo byose umuntu ashobora kubikora atari abo umwigishwa wa Yesu. Yego, umuntu ashobora gukora ibyo byose ariko atari abo umwigishwa wa Yesu. Mbabwire turebe ikintu cyane, ikintu kigaragaza ko umuntu yabaye umwigishwa, umuntu yabaye umwigishwa wa Yesu, ikintu kimugaragaza arangwa n'imbuto. Nicyo kimuranga, arangwa n'imbuto, ubona afite kamere ya Kristo, nicyo kimuranga. Kubera ko kuba umwigishwa ni gute? Ni ukubera ko umwigisha ni Yesu. Yigishije rero uwo mwigisha, aramwigisha, aramukurikira. Kuba rero yaramwigishije agafata, Yesu abagirire neza kandi Yesu abafashe, nicyo kimugira umwigishwa. Ibyo rero si amagambo, kuba umwigishwa si amagambo, ahubwo ni ukukurikira umwigisha wawe, hanyuma mugasa imico ye n'imigendere ye, hanyuma bikaza gusa. Ntakibabwiye ikibaranga rero bagira imico ye, nicyo rero Yesu yise ngo imbuto. Uze kureba Abagalatiya 5:22, ni imbuto zose bwa mbere tuzerera, izo mbuto bwa mbere tuzerera Imana, nikwiye kuzikubonaho mbere y'uko abantu bazibona, kuko hari ibibera mu mutima abantu batazi. Imana rero ikwiriye kubanza kuzibona iyo irondora imitima. Yesu abaha umugisha kandi Yesu abagirire neza. Hari igihe rwose umuntu aba inyangamugayo, hanze akagaragara neza neza, akagaragara neza, akaba yigisha, akaba avuga, wamureba hanze kubona ni umuntu mwiza, ariko ibiri imbere nibyo Imana ibona. Abantu bari mu itorero rya Yesu rero n'ibiri imbere babyereka Imana, kubera ko numve Imana yo iranabibona. Yitwara rero nk'umuntu ugaragara neza imbere y'Imana, kuko ibiri mu mutima abantu batabona iyo Imana ibibibona. Ni imbuto rero umuntu aba yerera Imana, wenda abantu batabibonye ariko Imana ikabibona. Biri mu mbuto 9 ziri mu Bagalatiya, hari nababwiye 22. Hari izigaragara hanze, ariko hari n'izigaragara imbere, n'izo umuntu yereramo imbere Imana ikazibona. Hari abantu rero mu nsengero no mu makaritsiye bagaragarira abantu neza, ku buryo rwose agaragara neza, niyo yambaye wamureba uko yambaye, ukamubona rwose ni umwigishwa wa Yesu. Ibyo ni byiza. Hari ibindi rero biruta ibyo, indani mu mutima ukazerera Imana, Imana yo ikazibona, kuko iby'imbere abantu ntibabibona. Nk'imbuto ya mbere yitwa urukundo. Urukundo harimo ibice bibiri, harimo gukunda Imana no gukunda abantu. Ni amategeko abiri Yesu yavuze muri Matayo 22, guhera 36 kugeza 38. Ni umukoresha w'ikoro wari umubajije se amategeko ni ayahe. Yesu amubwira itegeko rya mbere, avuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, ariko amubwira irya kabiri ngo ukundire mugenzi wawe. Iki rero gukunda Imana n'umutima wose abantu ntibashobora kubibona, kuko ushobora kujya guterana, ushobora no kujya kurepeta, ushobora no kuba mu itorero ryawe, ariko mu mutima udakunda Imana. Iyo rero ni imbuto Imana ireba kuruta uko abantu bayimenye. Wowe rero nteze amatwi urimo gukurikira ubutumwa bwiza, abantu bari mu itorero rya Yesu barangwa no gukunda Imana kuruta ibindi bintu byose. Abantu bari mu itorero, urabona niko biri, uri mu itorero ryawe, murebe itorero rya mbere rirarya intumwa ryo mu kinyejana cya mbere, buzuye umwuka wera, bakunze Imana ku rwego rwo hejuru. Nicyo rero gukunda Imana n'umutima wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, hanyuma ugakunda na bagenzi bawe nk'uko wikunda. Urukundo dukunda Imana, urukundo nirwo rwatuma dukunda Imana, kuko urumva yaradukunze. Urwo rukundo ruradufata, urwo rero nirwo rudutera natwe kuyikunda. Iyo umuntu arufite rero arayikunda. Kuba hari
nta kindi rero wumva wakora kuko rwarwara gufasha urwo rukundo rw'Imana iyo rwagufashe rero nta kindi nawe uhitukunda direct ama no gukunda abagenzi bawe birikora kubera ko wabanje gukunda Imana biruzuzanya iyo wakunze Imana ukunda abagenzi bawe kandi uri gukunda abagenzi bawe directema uburimo gukunda n'Imana n'amategeko abiri utagomba kwirengagiza ntidushobora kubura urukundo mu mitima mu itorero rya Yesu urukundo ntidushobora kuburamo ngo twumve ko turi itorero kuko Imana ni urukundo ntidushobora kubura urukundo rero ngo tugire insengero nziza tugire ibyuma byinshi tugire n'amakorari meza ngo twumve ko itorero rya Kristo rihari oya itorero rya Kristo si insengero itorero rya Kristo si ibyuma itorero rya Kristo si ibintu bigaragarira amaso n'ubutunzi bugaragara itorero rya Kristo rirangwa n'urukundo rw'Imana wisuzume urebe urugero ukunda mu Imana urebe n'ibindi bintu ukunda reka mbaho urugero kugira ngo mubyumve kuko abantu benshi bakunda kuvuga ko bakunda Imana ariko batayikunda hari n'indi ndirimbo dukunda kuririmba ngo Yesu ni uwa mbere yamaye amahoro ni uwa mbere yamaye agakiza ni uwa mbere dukunda kubiririmba ko Yesu ari uwa mbere ariko ubitekereze neza ku buzima bwawe Yesu ari uwa mbere mbaho urugero ubaye ukunda abantu babiri X na Y ukamubwira ngo X ndagukunda na Y ndagukunda hanyuma ku wa mbere ugasura Y ku wa kabiri ugasura Y ku wa gatatu ugasura Y ku wa kane ugasura Y no ku wa gatandatu ugasura Y ku cyumweru ugasura X ariko aba bombi X na Y baroro babwiye ko bose bakunda ariko ukunda uhita ubitekereza ukunda ninde ukunda ni Y kubera ko ari wo basuye igihe kirekire ako bombi wababwira ko kubakunda ubu ni bwo buzima rero abantu benshi babayemo kandi babamo bavuga ko bakunda Imana bakunda Yesu n'uwa mbere ariko ubuzima babayemo n'uburyo babaho ukabona mu mitima yabo Yesu ashobora kuba ari nk'uwa 9 cyangwa uwa 11 bitewe n'uburyo babaho n'uburyo babana nawe ibyo basura n'ibyo babana nabyo si Yesu ahubwo babana n'ibindi bintu cyane nk'abafite amatelefoni cyangwa se nk'abafite amateleviziyo ubona ko igihe kinini abantu bashobora kureba n'amafilimi igihe kirekire cyangwa bigira no kuri telefoni bakajya mu bindi ariko batagiye mu bya Yesu ariko nibajya kuririmba baraza kuririmba ngo ni uwa mbere ariko kandi ubuzima bwabo bugaragaza ko atari uwa mbere uburyo ubaho Yesu ni uwa kangahe ikintu kiranga itorero rya Yesu bakunda sinabibabwiye umunsi wari ushize mbabwira ku mugeni bakunda Yesu barangwa n'urukundo rukunda Yesu Imana nibahezagire kandi Imana ibagirire neza nyigufashe nanye fashe iyo ni imbuto ikomeye y'ingenzi imbuto ya kabiri ni ibyishimo abantu b'Imana abantu bo mu itorero rya Yesu barangwa n'ibyishimo imbuto ya kabiri barangwa n'amahoro ayo mahoro usaba ibihugu ni amahoro ya Yesu atanga abari mu itorero rya Kristo barayafite barangwa no kwihangana imbuto ya kane kwihangana ni ibintu by'abantu bafite Yesu no kugira neza iya gatandatu ni ingeso nziza iya karindwi ni ugukiranuka iya munani ni ukugwa neza iya cyenda ni ukwirinda abantu ba Yesu bahora birinda hari ibintu abantu ba Yesu udashobora kubabonamo bagiyemo kubera ko bafite kwirinda baritwararika hari abantu badashobora kwicara hari abantu badashobora kwinjira kubera ko baririnda barangwa n'ibyo rero tuzabamenyera ku mbuto abigishwa ba Yesu ni icyo barangwa n'izo mbuto aho babonye hose tubona ngo ha aba bantu ni abarunaka niko itorero rya Yesu tugaragara dusa n'abigishwa ba Yesu Yesu abahezagire mu izina rya Yesu amen Imana nagushimiye mu izina rya Yesu mushimiye uburyo bukomeye watugiriye kandi mushimiye ijambo ryawe ukomeje kuduha bene data bashiki banjye barimo baragukurikira ubakishe ijambo ryawe kugira ngo babe abigishwa bawe nyakuri kandi barangwa n'urukundo bakunda Imana n'abantu ukomeze kuduha umugisha kandi ukomeze guhindura imitima yacu ijambo ryawe rikomeze rikora akazi gakomeye mu mitima yacu tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen.